nkomeza by'umwihariko abibuka imiryango yanyu n'abafite abashyinguye muri urwibutso rwa Gisozi. Ndabizi ko kwibukira ahari abawe bigarura umuntu mu buzima bushaririye. Mukomere. Icyambere tugomba kuzirikana ku munsi nk'uyu nuko kwibuka ari igikorwa cy'igihe cyose. Itegeko nshinga ryemeje ko ari inshingano ihoraho mu irangashingiro ribivuga muri aya magambo riti twebwe abanyarwanda twibuka jenoside yakorewe abatutsi igahitana abana b'u Rwanda barenga miliyoni, twibuka n'amateka mabi yaranze igihugu cyacu. Twiyemeje gukumira no guhana icyaha cya jenoside, kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'iby'igaragariramo byose, amacakubiri n'ivangura bishingiye ku moko, ku turere cyangwa ku kindi icyo ari cyo cyose. Iryo ni itegeko nshinga ribivuga. Iyo umuntu akoze isesengura kuri jenoside yakorewe abatutsi, kimwe mu bintu bigaragara ni ukubona ko nta rwego na rumwe, rwaba urwa leta, abikorera, amadini, rudafite abantu bakoze jenoside kuva mu bayobozi bakuru no mu bakozi. Ishusho y'imanza zabereye mu nkiko, zaba izo mu Rwanda, izo mu mahanga, irabyerekana. Mu bantu bakatiwe n'inkiko z'ibihugu by'amahanga nk'Ububiligi, Ubuholandi, Ubufaransa n'ahandi, dusangamo duhere mu Bubiligi ababikira babiri barimo wari umukuru wa monasteri y'Isovu, Sœur Gertrude na mugenzi we Sœur Kizito, batwikiye abatutsi mu ivuriro rya monasteri y'Isovu. Muri Finland, urukiko rwakatiye igifungo cya burundu Pasiteri François Bazaramba wayoboraga itorero ry'ababatisita ku rwego rw'igihugu. Urukiko rwa Arusha rwakatiye Padiri Seromba Atanaze wasenyeye kiliziya ku batutsi i Nyange. Rukatira Padiri Emmanuel Rukundo wishe abatutsi i Kabgayi. Rukatira Pasiteri Zafani Ntakirutimana wayoboraga itorero ry'abadivantisite ku Mugonero muri Karongi. Izo ni ingero mfashe nkeya cyane zibereka ko mu byiciro byose barimo. Abaganga bafite umubare munini, abantu barenga 60 b'abaganga bakoze jenoside kandi bari bashinzwe ubuzima. Ku rwego rwa guverinoma yasindi ku bwabo, urukiko rwa Arusha rwakurikiranye abaminisitiri 15. 10 muri bo rwabahamije icyaha cya jenoside, barimo minisitiri w'intebe Yohani Kambanda wemeye ibyaha 11 yakoze ku giti cye n'ibyo yafatanyije na guverinoma yayoboraga. Mu baminisitiri bayoboraga izi nzego zibutse uyu munsi turimo n'abari abayobozi bakuru ndetse n'abakozi, harimo benshi bakoze jenoside. Reka mbahe ishusho ngufi. Duhereye muri minisiteri y'ubutabera yitwaga iy'ubucamanza, ntiyigeze itanga ubutabera nyabwo, ntiyubahirije ihame ry'igihugu kigendera ku mategeko. Abantu ntibareshyaga imbere y'amategeko kuko bakoraga ibyaha bimwe ntibahanwe kimwe, hakabaho n'ivangura rigaragara mu mategeko ubwayo. Itegeko nshinga rya mbere ryashyizweho ku itariki 24 Ugushyingo 1962. Mu irangashingiro ryaryo hariho ryavugaga ngo Repubulika y'u Rwanda ikomeza ibohorwa ry'abaturage ku ngoyi y'ubuhake bwa gitutsi na gikolonize. Murumva ko itegeko nshinga ubwaryo rirasakaza urwango ku batutsi, ribangisha abandi baturage, rigereranya abatutsi n'abakoloni. Itegeko nshinga ingingo ya 54 y'iryo tegeko nayo ihamya ivangura rishingiye ku gitsina mu bashoboraga kwiyamamariza umwanya wa perezida wa Repubulika. Rikavuga muri aya magambo ngo umuturage wese w'igitsina gabo watorewe kuba umujyanama wa komine wujuje byibura imyaka 35 kandi utarengeje 60 ashobora kwiyamamariza gutorwaho perezida wa Repubulika. Ntabwo umugore umukobwa bashoboraga kwiyamamaza, itegeko nshinga ryarabibuzaga. Byageze naho minisiteri y'ubucamanza ivanwaho mu gihe cy'imyaka 8 kuva ku itariki ya 3 Ukwakira 1965 kugeza ku itariki ya 1 Kanama 1973. Nta minisiteri y'ubutabera yabagaho, bayikuyeho bayishyira muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu, ikitwa minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'ibirebana n'ubucamanza. Ibyo ubwabyo birabumvisha uburyo iyo leta
yafataga ubutabera ntabwo ari bwitayeho. Umusaruro watanzwe ni mubi w'iyi politiki. Byavuyemo ko benshi mu baminisitiri bayoboye minisiteri y'ubucamanza bakoze jenoside. Barimo Mateo Ngirumpatse yarayiyoboye, hanyuma ayobora ishyaka rya MRND, yakatiwe n'urukiko rwa Arusha, afungiye muri Mali igifungo cya burundu, afite imyaka hafi 90, imyaka 88. Agnes Ntamabyariho ni umugore, ni nawe wayoboraga minisiteri y'ubucamanza muri jenoside, akatiye burundu n'inkiko z'u Rwanda, arafunze. Stanislas Mbonampeka yayoboye minisiteri y'ubucamanza muri 1992, ubu nawe akurikiranwe n'ubutabera bw'u Rwanda, yarahunze ari mu mahanga. Theoneste Mujyanama mubo Evariste Kalisa yavuze muri 1990 niwe wayoboraga minisiteri y'ubucamanza. Icyo gihe muri 1991 yatanze ikiganiro giha abanyamakuru ku ishusho y'abantu bafatiwe bafunzwe bahimbirwa kwitwa ibyitso by'inkotanyi, atangaza ko leta yafunze abantu 8,442. Hanyuma akanavuga muri buri gereza uko bangana. Abanyamakuru kuko harimo n'abanyamahanga bamubaza impamvu ari abatutsi bafunzwe. Dore uko yashubije ngo igihugu cyaratewe. Iyo bimeze gutyo, abanyarwanda bahuje ubwoko n'abagiteye nibo bagomba gukekwaho ubufatanyacyaha by'umwihariko. Uvuga abatutsi barakekwa gusa kubera yuko inkotanyi bazitirira kuba ari abatutsi, bivuze ko n'abatutsi bagomba gukekwa. Barakekwa kubera ubwoko bwabo, ntibakekwa kubera icyaha bakoze. Ubu ni minisitiri w'ubucamanza uri gutanga ubutabera nk'ubwo. Tugiye muri Minefra, ndanga kurondogora ngo bitaba byinshi. Muri Minefra, minisiteri itangira muri 1973, Habyarimana afata ubutegetsi yayihaye Shingiro Mbonyumutwa. Noneho Shingiro Mbonyumutwa muri jenoside yagizwe umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'intebe Kambanda. Niwe wateguraga ibyo ndi bubabwire mu kanya gato, disikuru Kambanda ari buvuge zishishikariza ikorwa rya jenoside n'ibindi. Ubu ngubu abana n'abuzukuru ba Shingiro Mbonyumutwa nibo bashinze ishyirahamwe ryitwa Jambo ASBR mu Bubiligi, rifite inshingano yo guhakana, gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, gusebya ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu no gukorana no guteza imbere FDLR. Nibyo bimitse ku buryo bugaragara, murabikurikira. Muri jenoside Minefra yayoborwaga n'umuntu witwa Hyacinthe Rafiki Nsengiyumva, yakoze jenoside cyane cyane ku Nyundo muri Gisenyi. Ubu ngubu ari mu Bufaransa, nawe ari mu bakurikiranyweho iki cyaha. Turizera yuko iherezo urubanza rwe ruzaba. Yaje asimbura Joseph Nzirorera, we muramuzi cyane. Joseph Nzirorera muri jenoside yari yaravuye muri minisiteri y'imirimo ya leta ibikorwa remezo, ayobora ari umunyamabanga mukuru wa MRND. Yakoze jenoside, yapfuye ari Arusha aburana. Mu bari abayobozi bakuru muri minisiteri y'ibikorwa remezo, benshi narebye amazina amwe namwe, bose bagize uruhare muri jenoside, abayoboraga za departement, nta n'umwe wavuyemo ngo abe muzima. Ribanje Feliciani wayoboraga iterambere ry'imyubakire y'umujyi, uyu yaguye mu Bufaransa, nawe akurikiranywe mu butabera. Ntirivamunda Alphonse yayoboraga ishami departement ishinzwe imihanda n'amateme, uyu ni umukwe wa Habyarimana, yarongoye umukobwa witwa Jeanne Habyarimana, yaguye mu Bubiligi mu 2020, nawe yakoze jenoside ku buryo bukomeye, ndetse n'amafaranga y'ikigo bitaga Fond Routier, ikigo cyakusanyaga imisoro ivuye mu mihanda, namwe mu yakoreshejwe mu guha interahamwe ubufasha bw'intwaro, imihoro, amagrenade yavaga mu kigo cya leta cyakiraga imisoro n'amahoro ku mihanda, kiyoborwa na Ntirivamunda. Witwa Teresori Bizimungu, uyu yari ashinzwe amazi. Isaac Kamari yari ashinzwe imirimo rusange, ni Bagosora ni muramuwe. Aba bose ni abantu bakoze jenoside ku buryo bukomeye. Wayoboraga ikigo cy'amaposta, n'ubu bari muri ba ruharwa, bari mu Bubiligi mu kurwanya ubuyobozi bw'igihugu cyacu, mu gukorana na FDLR, witwa Munyandekwe Anastase, uvuka mu karere ka Huye, mwehoze ari komine Kinyamakara. Ni ingero ndiho mbaha. Abayobozi ba za departement bizi ministeri nta n'umwe wabaye muzima, ntawe. Witwa Horugeze Silveri yayoboraga ikigo cy'ibibuga by'indege, nawe nuko. Reka ndekera kumenya amazina
nibi bakoze aba bakozi n'abayobozi bakoze mu kazi bari bashinzwe ni ngombwa, ariko ikibazo twebwe twabasimbuye dukwiye kwibaza ku munsi wo kwibuka no kugaragarizwa ibibi byaranze imikorere y'abayoboraga izi minisiteri n'ibigo byazo kugeza kuri jenoside, ni ukwibaza ngo twebwe twagize amahirwe yo kurokoka, inkotanyi zikaturokora, ni ayahe masomo tuvana mu bibi bakoze yo kunoza imikorere y'izi nzego zacu? Ibi bitubyirinda gute? Dufata izihe ngamba? Hari umugani abanyarwanda baca ngo umwera uturutse ibukuru bucya wakwiriye hose, bashaka kuvuga ko urugero rutanzwe n'ababyeyi cyangwa abayobozi, rwaba rubi rwaba rwiza, nirwo rukurikizwa n'abagenerwa amabwiriza. No muri jenoside niko byagenze, kuko yateguwe kandi iyoborwa na guverinoma, bituma ikwira hose ku buryo bworoshye. Urugero rw'urubanza rwa Kambanda wari minisitiri w'intebe wa guverinoma yakoze jenoside rurabyerekana. Kambanda yemereye urukiko rwa Arusha ibyaha biremereye yakoze we ubwe n'ibyo yafatanyije n'abaminisitiri be, bikerekana uruhare rw'inzego nkuru za leta mu mugambi wa jenoside. Ndabibabwira uko birumvikana, ntibikeneye rwose ibisobanuro. Yagize ati, muri Mata 1994 habayeho ibitero byinshi byateguwe byibasira abatutsi biturutse ku mugambi wo kubarimbura. Nka minisitiri w'intebe nayoboye inama za ba minisitiri zahaga amabwiriza abagize guverinoma, abagize inzego z'imiyoborere ya leta, ingabo z'igihugu, jandarumori, abayobozi bakuru n'abaofisiye bakuru. Nayoboye inama za guverinoma n'iza ba perefe zakurikiranaga uko jenoside ikorwa. Uku kuyikurikirana nibyo shingiro mbonye umutwe yakoraga. Yakiraga za raporo, mu kanya murabyumva, zivuye hirya no hino muri za perefegitura, akazikorera samari ya senteze tujya dukora uko jenoside yagenze hose. Ati, nagize uruhare mu ifatwa ry'icyemezo cya guverinoma cyo kohereza muri za perefegitura bamwe muri ba minisitiri mu butumwa bukangurira abaturage guhiga abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye uwo mugambi. Mwumva nyakubahwa PM, yo mutwohereje mu butumwa bw'akazi bwo kureba imiyoborere y'abaturage, imibereho myiza, uyu yaboherezaga kujya gukora, kuyobora jenoside, bakaza bakabimuhara mu raporo, bakabiha mu perezida wa repubulika, inzego zose. Ati, inyandiko yiswe amabwiriza agenga defense civile nandikiye ba perefe ku itariki 25 z'ukwa gatanu 1994 yashishikarije interahamwe gukora ubwicanyi ku baturage b'abasivile b'abatutsi. Guverinoma niyo yagize uruhare mu bikorwa by'ubwicanyi bwakozwe n'interahamwe. Mbere y'itariki ya 6 Mata, guverinoma yateguye kandi ishyira mu bikorwa amabwiriza yo ku rwego rwa gisirikare yahawe urubyiruko rwa MRND na CDR, hagamijwe kurukoresha mu bwicanyi bwakurikiyeho. Rwa rubyiruko Kalisa yatubwiraga, murumva ko minisitiri w'intebe yemera ko ari guverinoma yari yabahaye intwaro, yabahaye amabwiriza yo kujya kwica. Ati, guverinoma yatanze intwaro n'amasasu, ibihe interahamwe, yashyizeho za bariyeri zacungwaga n'abasirikare bafatanyije interahamwe mu gihugu hose. Itangazamakuru ryarakoreshejwe mu rwego rwo gukora ubukangurambaga mu baturage, bahamagarirwa gutsemba abatutsi, no mu gisirikare hinjijwemo interahamwe kugira ngo iyicwa ry'abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye jenoside rishoboke gushyirwa mu bikorwa. Ati, minisitiri w'intebe n'abari bagize guverinoma nari nyoboye twazengurutse perefegitura ya Butare, Gitarama, Gikongoro, Gisenyi na Kibuye, dushishikariza ba perefe, ba burugumesitiri n'abaturage muri rusange kwica abatutsi. Nafashe ijambo mu nama rusange zitandukanye no mu itangazamakuru, mpamagarira ku mugaragaro abaturage kwica abatutsi. Niboneye iyicwa ry'abatutsi kandi nagiye mbimenyeshwa muri za raporo zatangwaga na ba perefe no mu nama zitandukanye zahuje ba minisitiri. Icyanyuma, nari mfite ubushobozi bwo kumenya ko abo nayoboraga bakoraga ubwicanyi ku batutsi, kandi ntacyo nakoze ngo mbuze cyangwa mpane ababukoraga. Mwumvise izi nshuro zose Kambanda avuga ngo nateguye jenoside, nayikoze mfatanyije na guverinoma n'izindi nzego, nahawe raporo zivuye hose mu gihugu, nabonye jenoside ikorwa, nohereje ba minisitiri kuyiyobora, natanze amabwiriza n'ibindi. Birerekana ko yayikoze ku mugaragaro, atari we wenyine, ahubwo afatanyije na guverinoma yose. Yahabwaga raporo z'uko jenoside yakorwaga
jenoside rero si ibanga, hari abazikoraga izo raporo, hari abazisomaga, abazisuzumaga bagafata ibyemezo n'abandi. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, aya mateka abayabayemo batarahigwaga berura kuyavuga no kuyandika ku mbuga nkoranyambaga ni bake cyane. Nta na rimwe tutemeranya mu nama nyinshi tugira dukora hagati yacu ko dukwiye kubeshyuza ibinyoma bikwizwa n'abapfobya n'abahakana jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa abahimba jenoside ya kabiri itarabayeho bagereka kuri FPR Inkotanyi babitewe n'urwango, abasebya ubuyobozi bw'igihugu cyacu n'ibindi. Ariko mu bikorwa abenshi barwana urugamba ni urubyiruko rwari ruto cyangwa rwavutse nyuma ya jenoside. Nyamara hari abakuru batakoze jenoside ariko bafite amakuru yayo yose, bazi uko yagenze, babonaga uburyo propagande itegura kwica yakorwaga n'ibindi, ariko baraceceka. Birakwiye ko twese amateka tuyagira yacu, saya abantu bamwe n'ay'u Rwanda. Kumenya ibyaha Kambanda yakoze nka Minisitiri w'Intebe na guverinoma ye ntacyo byatumarira kinini tutarebye uburyo twubaka imikorere yigira ku mateka, dukosora ibitera ingengabitekerezo ya jenoside. Buri wese agaharanira kutaba nka Kambanda, kutaba nka Mbonyumutwa, nka Mbonampeka, nka Ntamabyariro, nka Nzirorera n'abandi. Ntabwo twese amateka yacu tuyafata kimwe nka yacu ngo tuyamenye, tuyigireho, tuyigishe, dutange urugero. Akenshi harirwa abashakashatsi cyangwa abarokotse jenoside. Abakuru tuzi uburyo mu myaka yashize mu cyumweru cy'icyunamo hari abantu bafataga ibiruhuko mu kwezi kwa kane bakajya i Burayi no mu bihugu bidukikije nko mu Bugande n'ahandi, bahunga ibiganiro byabaga mu midugudu no mu nzego dukoramo. Ni byiza ko ibintu nk'ibi byashize cyangwa byagabanutse, ariko intambwe iracyahari duhereye kuri twebwe abayobozi n'abakora mu nzego zitandukanye. Iteka ibintu byumvikana neza iyo umuntu agendeye ku ngero zifatika. Reka mbereke ireme ry'ibi mbabwira nifashishije urugero rw'igitabo bamwe muzi cyanditswe na Honorable Antoine Mugesera cyitwa Imibereho y'Abatutsi kuri Repubulika ya mbere n'iya kabiri, cyerekana politike y'irondabwoko yakorwaga mu Rwanda. Hari aho asobanura icyemezo leta yafashe muri 73 na Kalisa biduhe mu buhamya bwe cyo kwirukana Abatutsi mu mashuri no mu mirimo. Iki cyemezo guverinoma yaragifashe ishyiraho n'abaminisitiri bo kugikurikirana n'abayobozi bakuru muri za ministeri ndetse n'abasirikare. Abanyeshuri b'Abanyarwanda bigaga mu Bubiligi barateranye bakora inama ku itariki 10 Werurwe 1973 bandika inyandiko y'impapuro 12 bayita Motion des étudiants rwandais hutus en Belgique sur le problème socio-ethnique au Rwanda. Niho kuvuga ngo inyandiko ishyigikira y'abanyeshuri b'Abanyarwanda b'Abahutu biga mu Bubiligi ku kibazo cy'imibanire y'amoko mu Rwanda. Bayisinyira abantu 170 bakoze kongere, noneho bashyigikira ko leta yirukana abanyeshuri n'abakozi b'Abatutsi, ndetse bavuga yuko bitagomba ko Abatutsi bazongera kurenga 10% mu mashuri no mu kazi. Mu basinye iyo nyandiko Antoine Mugesera yashyizeho urutonde rwabo akurikije iyo bari uko imeze. Hari benshi rwose bagarutse mu Rwanda babona imirimo, bahabwa imyanya y'ubuyobozi, bamwe ntibanakora jenoside ku buryo na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bagira icyizere, nyuma ya jenoside bajya muri leta y'ubumwe bafatamo imyanya ikomeye. Ariko iyo habayeho impamvu ituma havugwa kuri aya mateka yo muri 73 n'abayakuriyemo, bisobanurwa n'abantu nka Kalisa bahohoterwaga, abantu nka ba Dr. Emile Rwamasirabo, Ezekias Rwabuhihi, ba Nyiramirimo Deta, ba Roza Mukankomeje n'abandi, abahigwaga gusa. Ariko abari bayoboye iki gikorwa cyo kwirukana Abatutsi, kubakubita, kubamenesha, kubica, kandi barahari. N'ababibonaga batabigizemo uruhare ko babibona, nta n'umuza ngo avuga ati iki gikorwa cyari cyateguye gutya, dore ko cyari kigamije, turabyicuza, ngo bigishe urubyiruko baruhanure. Bivugwa n'abavictime gusa, ntabwo ari byo. Cyane cyane ko abavictime ibyo babazi burya n'ibikeya. Izi nama ntibabaga bazirimo, ntabwo babaga bandika izi nyandiko, babonaga bibagwaho gusa. Mu gihe cya Covid twashakaga abantu bajya gutanga ibiganiro kuri televiziyo, ko murabizi ntabwo twahoraga nk'uku nguku. Noneho tugashaka abafite experience, abafite amateka, babaye mu izi nzego nk'uko mbivuga. Tuza kubona umuntu
wari mu nteko ishinga amategeko icyo gihe, yabaye minisitiri imyaka hafi 10 muri guverinoma ya Habyarimana, ari mu bagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda y'ubu, yayoboye inzego nkuru zacu. Tumusaba yuko nawe yajya gutanga ubuhamya kuri televiziyo y'ibyo yabonye uko iyi leta yakoraga. Ubwanjye yarambwiye ati rwose ati nta bintu mfite navuga birengeje iminota 5. Umuntu wa minisitiri imyaka hafi 10 wayoboye ibigo ati ntacyo mfite nababwira abanyarwanda kirengeje iminota 5. Ikiro ni ikibazo. Nageze naho mubwira ntariko mfite raporo y'ubutumwa wagiyemo mu Bufaransa, niba ari uwa Perezida Habyarimana yandikiye Perezida Mitterrand amubwira ati nkoherereje uwo muntu. Ndaza kumubwira ndanga kuvuga ku mugaragaro ati mboherereje uwo muntu, ni inshuti yanjye, ni na minisitiri wanjye, ati umwakire nk'uko wanyakira, arakugezaho ubutumwa mutumye n'inkunga nifuza ko wakomeza kuduha nk'igihugu cy'inshuti. Ati kandi tunagushimira, dushimira Ufaransa inkunga ya gisirikare n'iya diplomasi n'iya politike mwakomeje kudutera. Akora raporo ndayifite, namubwira nti byibura uzavuga ibikubiye muri ya raporo. Ati ntabwo mbyibuka, atabwo mfashije wayima. Birumvikana sinayimuhaye. Abakuru bacaga umugani murabuze uvuga ngo umubyeyi ukwanga akuraga urubanza rwamunaniye. Aha niho ngiye gusoreza. Nanze kuvuga gutanga ikiganiro kirekire gitanga ibimenyetso bimbaha ngira ngo birumvikana, bikubiye no mu ibirego bya Kambana n'ibyo yemeye ubwe. Iyo rero ababyeyi bavuga ngo umubyeyi ukwanga akuraga urubanza rwamunaniye, biba bivuze ko iyo ufite ibibazo ntufashe umwana wawe kubikemura, ahubwo ukabimusigira uti nimfasha aho uzasigara urwana n'aka kaga n'induru, uwo mwana uba uriho umugirira nabi. Ni kimwe rero ntidukwiye natwe kugira abana, nashimye Kalisa uko yabishoje, kugira abana b'u Rwanda imbata z'aya mateka mabi twanyuzemo. Nituyavuge, twibahisha ukuri, twibabeshya, kuko muri bo usanga hari ababyeyi babeshya na jenoside yarabahamye, bagakomeza gukeka ko ababyeyi babo barenganye. Turabafite bari no mu nzego z'ubuyobozi bumva ababyeyi babo bararenganye, hari n'abajya babimbwira cyangwa bakabyandika, kandi abo babyeyi baranyuze mu nkiko bakaburana, icyaha kikabafata ku mugaragaro, ariko bagakomeza kubeshya abana nabo bakabishyira mu buzukuru. Murumva rero umurage turaga abana ntabwo ari rwose inkotanyi zaharaniye. Uyu mwanya wo kwibuka tuwufate utuganisha kw'iryo somo, uko twe tugomba kwitwara no kubikosora. Tujye buriya nshima, ariko turi benshi, ubutwari nk'ubw'umuntu nka Senateri Marie Rose Mureshyankwano. Twese tube ba Mureshyankwano. Mureshyankwano avuga uburyo inkotanyi zabarokoye muri Kongo, zikabubaka zikubaka igihugu, ntatinya kubivuga yemye, akabeshyuza abavuga ko impunzi z'abahutu ziciwe muri Kongo. Uko kuri turi benshi tukuzi, nitube ba Mureshyankwano twubaka u Rwanda rukomeye. Murakoze.